All rise, veuillez vous. Mahagurutye. The International Residual Mechanism. Iburanisha ribera mu rwego mpuzamahanga rwashyiho kuri imirimo isigara y'inkiko mpanabyaha ubu ngubu riratangiye. Mushobora kwicara. Perezida mwiriwe mwese abari mu cyumba kiburanisha cyangwa abandi mudukurikiranye hifashishijwe ikoranabuhanga ry'amajwi n'amashusho. Iri iburanisha ndariyobora ndi hano ku cyicaro cya mekanizme mu gihe umucamanza Elbert de Guzman badukurikira muri video conference, kandi iri iburanisha ribaye mu minsi 120 ikurikira iburanisha rya nyuma ryabaye ku itariki ya 6 Nzeri, kandi hakurikijwe n'itegeko ryatanzwe n'urukiko rwa mbere rw'iremezo ryo gusubika burundu iburanisha ku itariki ya 8 Nzeri. Maître Titre na procureur barahari ariko Bwana Kabuga we ntabwo akurikirana iburanisha rya none, haba ari ahibereye cyangwa hakoreshejwe ikoranabuhanga kubera ibibazo by'uburwayi. Twagerageje kureba niba iburanisha twaryimura kugeza ejo kugira ngo ashobore kurikurikirana, ariko umuganga wo muri gereza atubwira yuko gutegereza kugeza ejo bitaba bikwiye kubera uko ubuzima bwa Kabuga bwifashe ubu ngubu. Bityo rero twafashe icyemezo cyo guhindura tugakomeza iburanisha rikaba none. Kubera rero ko ari ibintu bifite akamaro kugira amenya ibiri gukorwa kugira ngo Kabuga abone igihugu yazarekurirwamo by'agateganyo, no kugira ngo ababuranyi bashobore kubona umwanya wo kugira ikibazo bavuga cyose cyerekeranye n'ibyo bibazo, harimo n'ibibazo byerekeranye n'ubuzima bwa Kabuga n'uburyo afunzwemo, urugereko rurakoresha iri buranisha Kabuga adahari. Mu gutegura iburanisha rya none ejo, ababuranyi nanjye ubwanjye turi kumwe n'umuntu uhagarariye ibiro bya Grefiye, twakoranye inama yo gusuzuma imigendekere y'iburanisha kugira ngo dusuzume ibyo tugomba kuganiraho none. Mbere yuko numva ababuranyi, ndagira ngo mbanze mbabwire aho ibintu bigeze mu iburanisha ry'urubanza ugiranyije naho twari duhari turi ku itariki ya 6 Nzeri. Ku itariki ya 8 Nzeri urugereko rwategetse yuko iburanisha rihagarikwa burundu kubera yuko ubuzima bwa Kabuga butamwemerera gukomeza kuburanishwa, kandi ko bishoboka yuko atazongera kugirwa ubushobozi. Ibyo byatumye itangwa ry'imenyetso bishinja ndetse n'ibindi byagomba gukorwa muri iburanisha bihagarara, kandi muri iyo tegeko urugereko rwategetse yuko ubuzima bwa Kabuga bukomeza kuzajya bugenzurwa maze impuguke zidafite aho zibogamiye ndetse na muganga wa gereza bagakomeza gutanga raporo ku buzima bwa Kabuga, kandi urugereko rwategetse Grefiye yuko afasha ubwunganizi gukomeza kuvugana n'abayobozi ibihugu Bwana Kabuga yaba yifuza kuba yarekurwa mu by'agateganyo. Urugereko rwa mbere rw'iremezo kandi rwatanze andi mategeko ndetse n'ibyemezo bivanaho urupapuro ruhatira umutangamyo kutaba urukiko ndetse n'izihindura gahunda yo gutanga raporo, kandi banategeka ubwunganizi kuzajya butanga buri minsi 14 raporo yerekeranye n'ibyo bukora kugira ngo bubone igihugu Kabuga yarekurirwa mu by'agateganyo. Ubu ngubu noneho ngiye ku kibazo cyerekeranye no kurirwa by'agateganyo. Ubwunganizi bwaduhaye raporo zinyuranye ku byerekeranye n'ibyo rukora muri urwo rwego, kandi urugereko rurashimira Maître Titre na ekipe ye ku byo
mwete bashyiraho kugira ngo barangize iki kibazo, ariko kugeza ubu ngubu nta muti uraboneka. Maître Altite, ubu ngubu noneho ndagira ngo abarebe ndiheba, ndagira ngo ubwire icyo ni aho ugeze uyu munsi, ndetse unatubwire yenda n'icyo uteganya kuzakora, indi ntambwe wumva ukeneye kuzatera, ese urabibona ute? Yenda ngombwa yuko byavugirwa mu iburanisha bibera mu muhezo, ubwo n'utubwira. Ndabashimiye bwana president, ndabashuje president, n'abandi bagenzi bacu bari hano. Mu buryo bwa rusange dukurikije ibyo bumaze kuvuga, mu byo twagerageje gukora kugira ngo twabona umuti w'ikibazo nk'uko mwari mwabidusabye n'urugeko rw'ubujurire rwabidusabye, twagerageje kugira ibyo dukora, twizeye ko tuzagira icyo tugera, ariko ntabwo byoroshye. Niyo mpamvu mbasaba yuko iburanisha ryakomereza mu muhezo. I think in the circumstances that's an appropriate call. Ndakeka ko dukurikije uko ibintu bimeze ari byiza ko iburanisha rikomereza mu muhezo. Ni tumara tugarutse mu kuburanishiriza Borome, abatabashije gukurikira ibyavugwaga mu kanya ubwo twari mu muhezo, icyo nababwira nuko hari ibihugu Kabuga ashobora gushakiramo akaho kimwe cyamwakira. Ibyo nibyo twaganiragaho ko hari ibyo tugera ibihugu bigeragezwa kugira ngo birebe ko byamwemera. Ubwunganizi bwagerageje kubanza kubiganira n'igihugu kimwe muri ibyo, hanyuma ntibyagira icyo bitanga. Mu byumweru bibiri imbere nka bibiri tuzahabwa wenda amakuru ku byerekeye n'aho ibyo biganiro bigeze. Indi ngingo ikurikiyeho nagira ngo tuvugeho ni ibyerekeranye no kuba Kabuga afite ubushobozi bwo kwirihira kuyishyurira abavoka cyangwa se amafaranga yamutanzweho. Ati kubera ko byitwaga ko yari umuntu utashobora kwishyurira abavoka, hari icyemezo cyafashwe biro bya grefiye, bavuga yuko ashoboye kuba yakwishyurira abavoka, ariko icyo gihe ibyo biro byo byavugaga ko kugira ngo bikorwe yabanza agasubizwa ya mitungo yafatiriwe, kuko ubu ngubu ntacyo ushobora kuyikoraho, ntacyo ushobora kuyikoresha. Grefiye ariko ntabwo yasabye urugereko rwa mbere rw'iremezo gutanga itegeko hashingiwe ku ngingo isaba yuko yakwishyura ayo mafaranga, ahubwo yaravuze ngo azaba ategereje kugeza igihe urubanza ubwarwo ruzarangira cyangwa se hagatangwa itegeko ry'urugereko rwa mbere rw'iremezo. Aho rero niho byagarukiye, gusa Grefi yavuze ko abaye abisubitse. Icyemezo yafashe kiri mu nyandiko itari ibanga, ariko hari imigereka y'ibanga, kuko muri iyo migereka bimwe mu birimo ni uko harimo imitungo Grefi bavuga ko ari yakabuka, ariko iyo migereka procureur ntabwo yayibonye. Noneho ikibazo ni ukumenya niba procureur nawe agomba guhabwa iyo migereka. Icyo ni cyo kintu twaganiriye hejo, icyo ni ikibazo twaganiriye hejo. Re-
reka noneho mbitware mu buryo bigomba gukurikiranamo. Wa mbere ni twakumva ni Bwana Ritite uburanira Kabuga ku byerekeranye n'ibanga ry'iriya mitungo. Ndagira ngo ese prokirera akwiye guhabwa ari ya makuru ari mu migereka yometse ku cyemezo cya Greffier, wowe se mu izina rya Kabuga wabirwanya? Nyakubahwa Perezida, ntabwo tubirwanya rwose. Urakoze. Nshingiye rero ku byo uvuze, uwo ni Perezida. Aha rero noneho ijambo ni irya abahagarariye ibiro bya Greffier. Nagira ngo twumve uhagarariye ibiro bya Greffier agira icyo atubwira ku byerekeranye n'ibyo ubwunganizi bumaze kwemera. Ati Bwana Hex ni wowe ufite ijambo, mwiriwe Bwana Bonomi, mwiriwe mwese mu izina rya Greffier. Kubera yuko ubwunganizi butabirwanya ubu noneho ijambo ni iry'urugereko rwa mbere rw'iremezo, icyo rutegeka turakora icyo ngicyo kubera ko ubwunganizi butabirwanya. Urakoze Bwana Hicks. Perezida, tumaze kumva iby'ubwunganizi buvuze n'ibyo uhagarariye ibiro bya Greffier avuze, kandi tugendeye no ku bikwiye gukorwa uko tubibona, prokireri ashobora agomba kubona amakuru yose Greffier ashingiraho avuga yuko ngo Kabuga afite ubushobozi bwo kwishyurira amafaranga yamutanzweho. Ubwo rero tusanga prokireri yagombye ko uba yarahawe iyo migereka nayo. Ese Bwana Eldokir, hari icyo bivuga? Urabyemera? Nyakubahwa Perezida, rwose twabashimira bibaye bityo. Perezida, ubwo rero ubu noneho ngiye gutegeka yuko za ya migereka yari mu nyandiko zibanga mu rwego rw'inyandiko zibanga zikwiye kuva muri urwo rwego, hanyuma zikagirwa inyandiko zitari ibanga zikaba zahabwa prokireri, ariko zigakomeza kuba inyandiko zibanga nubwo prokireri we yemerewe kuzigeraho. Mbere yuko tuva kuri iyo ngingo, ndagira ngo ibiro bya Greffier bitubwire niba hari ibindi bashaka kutubwira, izindi ngingo bafite, impamvu ituma badahita basaba yuko Kabuga ya kwishyura ayo mafaranga yamutanzwe yabo mu bwunganizi bwe. Kandi nagira ngo mbasabe mutubwire niba hari na gahunda ifatika y'ukuntu muzabona ayo mafaranga azayasubiza. Ni kugira ngo rero mubiganireho neza twabivugira mu ihezo. Ariko niba mwumva byavugirwa no mu ruhame bya nta kibazo twakomeza. Ase Bwana Hex, ni murabibona ute? Genda tekereza yuko dushobora gukomereza mu ruhame, kuko icyo mvuga icyo nsubiramo ni muri cya cyemezo cyafashwe. Nta kindi kiri turimo tuvuga uretse ibyo twavuze muri cye bikubiye muri cya cyemezo ku byerekeranye no kugaruza amafaranga yamutanzweho. Nkuko bivugwa, Greffier ahitamo guteganya kugira ngo urubanza rurangire, cyangwa se akategereza ko hari ikindi cyemezo na ku itegeko ryafatwa n'urugereko.
kuko ntabwo twifuza yuko twahagarika uburyo yunganiwe kabuga muri iki gihe icyari byo byose itegeko ryatangwa n'urugereko iryo ryo ryose twa ryubahiriza kubyerekeranye na cya cyemezo rero cya kireba kabuga mu byukuri ni icyemezo cyerekeranye n'amafaranga agomba gutanga kubyerekeranye na yamutanzweho kugeza ubu ngubu icyo asabwa no kwishyura ayamutanzweho kandi ntacyo duhinduraho nuko nguko bimeze president ariko kugira ngo byumve neza hari umubare watanzwe muvuga ko ngo agomba kuba aramaze kumutangaho ese ntimunasaba yuko habaho umwanzuro uvuga ko ari uko koko bimeze ko ari yo agomba kwishyura ibyo ntimwana mubisabye ati nagira ngo rwose mbabwire yuko jyewe ndagendera kubivugwa mu ruriya mwanzuro nibyo koko harimo umubare w'amafaranga runaka atariko ntabwo uhagarariraho gusa kuko birakomeza ugenda yiyongeraho ariko twebwe dutekereza ko hari igihe bizahagarara kubera impamvu runaka hanyuma tukamenya ngo dufite umubare wa nyuma utazahinduka president ari ntabwo nshaka kugukuramo andi makuru harambuye agenda ngo gusa numve neza uko bimeze atese uretse nta kindi kintu mwatubwira kibabuza kuba mwasaba ko atangira kuyishyura ubu ngubu hari ikindi kintu nta kindi kintu tutazi wewe ndamwamugenderaho mutatubwiye kuki mugomba gutegereza kugeza ku munota wa nyuma nyakubahwa perezida rwose ntabwo nagira ikindi nongeraho uretse ibiri muri cyemezo uzi icyo navuga no ati amafaranga agenda mu buryo utamenya wowe ati zizi impamvu ukuntu mwabivuga muri cyo ati abandi bashobora kuza kuyakenera kuyasaba kubera impamvu runaka ati giye ku giti cyanjye ntabwo byumva neza ukuntu mwabyifashemo ati ariko ibyo ni ibyanjye niko nitekerereza nugire sinzi impamvu mugumya gutinza icyo gikorwa kubera yuko uko mbibona jyewe ntabwo mbibona ko ari ibintu bitekereje neza ati bwo ibyo ari byo byose ati ibyo ari byo byose ndabimenyesha Grevier rwose nta kibazo ndabimubwira Mr. Elgar Perezida ese bwana Eldekin hari icyo wifuza kuvuga kuri iyi ngingo Prokureri nta kindi nongeraho nanjye ntegereje kuzabona ibikubiye muri iriya migereka ubwo niho nzamenya niba ku ruhande rwacu ari ikindi twakongeramo perezida Maître Altite ndakeka yuko nawe nta kintu ukeneye kongera kuri iyi ngingo Maître Altite mbagana perezida kubitureba turumva ibyo Grefi yavuga byumvikana dutegereje se gusa kuzabona ibikurikiraho uko bizabimeze. Thank you. Perezida murakoze. Now I turn to Perezida ubu noneho ndagira ngo ngiye ku kintu kisanzwe kiganirwaho buri gihe mu nama ntegurarubanza nk'iyi ngiyi n'ibyerekeranye n'uburyo uregwa afunzwe n'uburyo ubuzima bwe bwifashe kuri ubu ngubu rero nkabangira ngo mbanze mbaze nsabe
Bwana Metratite kutubwira niba ari icyo yifuza kutubwira kubyerekeranye n'ubuzima bwa Kabuga n'uburyo afunzwemo. Metratite, ijambo ni ryawe. Metratite, murakoze. Ndagira ngo mbasabe ko twajya mu iburanisha ribera mu muhezo. Perezida, ese ni ngombwa koko kuko ngiye simbona impamvu, ariko niba yenda ujya kuvuga mu magambo arambuye ibyerekeranye n'ubuzima bwagenda ubwo twajya mu iburanisha biza mu muhezo, ariko se ntabwo twabiganira tutagombye kwirwa tubivuga mu magambo arambuye tuvuga mu mitero y'ubuzima bwe. Metratite, murakoze. Ndagerageza. Perezida ati, niba wumva yenda wowe bitakunyuze twakomeza tukajya mu iburanisha biza mu muhezo. Metratite ati, ikibazo nuko biragoye kugira ngo umuntu wamenye ibivugwa muri rusange nivuga mu magambo arambuye, ariko ndagerageza kuvuga muri rusange, hanyuma yenda nibiba ngombwa turaza kuvuga mu magambo arambuye ibyo mwifuza ko twasuzuma birambuye bari tujya mu iburanisha ribera mu muhezo. Kubyerekeranye rero n'uburyo bimeze muri rusange, ubuzima bwe muzi yuko n'umuntu urwaragurika kandi mu minsi yashize bisa naho bya komeye kurushaho, ariko yavuwe neza, ariko n'ubu ngubu baracyafite imbaraga nkeya cyane, ndetse binaduteye impungenge twebwe. Ngendagira ngo mbabwire dukomeza kuganira n'abantu mu muryango we kandi nabo bafite impungenge, ariko turakeka yuko avurwa neza kandi byose ibikenewe byose birakorwa kugira ngo bigende neza, kandi bisa naho atangiye kugaragara yuko ibintu bishobora kugenda neza. Imiterere y'ubuzima bw'ubungubu iraduhangayikishije, ariko nanone turakeka yuko ibintu bishobora kutaba bibi kurushaho. Yenda ngaha ni amwifuza ko ngira ndi makuru ntanga twajya mu iburanisha ribera mu muhezo bwa na perezida. Perezida, mbere uko tubikora ngewe icyangombwa icyo dukeneye kumenya nk'abacamanza ku kibazo nk'iki ngiki, turi kuvuga ibyerekeranye n'ubuzima bwe bw'umubiri, ntabwo turi kuvuga ubuzima bwo mu mutwe, ndagira ngo tubyumvikaneho. Ni ingombwa kuba tutakwitesha umwanya kubivuga mu ruhame, kubera ko icyemezo cyose cyafatwa ntabwo cyabangamira inyungu za Kabuga uyu munsi kubera yuko adahari, ariko dushobora gufata ibyemezo bishobora kumufasha none nubwo adahari. Niba rero hari ikintu wumva wifuza yuko urugereko rwakora, ukwiriye kubisaba ubu ngubu unono kugira ngo wiyenda ugire icyo bivugaho, reka tujye mu iburanisha ribera mu muhezo. Twasubiye mu ruhame bwana perezida. Ku bantu rero batashoboye gukurikira ibimaze kuvugaho mu kanya gato gashize, urugereko rwari ruri kumenyeshwa amakuru yihariye yerekeranye n'ibibazo by'ubuzima bwa bwana Kabuga mu minsi mikeya ishize, uko yaba ari kwijajara n'ibyangombwa byakorwa kugira ngo yitabweho kurushaho mu minsi iri imbere. Ubwo rero ikipe y'ubwunganizi ya Kabuga yatubwiye yuko yishimiye cyane ibikorwa byose kugira ngo Kabuga yitabweho. Procureur Erdekin, hari icyo ushaka kuvuga kuri iyi ngingo? Ntacyo bwana perezida, urakoze. Ndasanga rero ahariho ibyo nari nateguye birangiriye muri iyi nama itegura urubanza. Procureur Erdekin, urumva hari ikindi kintu wumva twavugaho? Nyakubahwa perezida, ntacyo rwose.
kubera ko ari byo twaganiyeho ejo nagira ngo nongere nibutse ko ari ibintu turi gutegura ku byerekeranye n'ibimenyetso ariko ibyo tuzabivugaho igihe nikigera singombwa kubigura najya gusoma nibutse ko twabiganiriyeho urakoze kuba ubitubwiye Maître Altite ari kindi ushaka kongera ku byamaze kuvugwa ntacyo bwana president Well, I think that ndakeka rero ko ahanga hariho dushojereje inama negura rubanza nshimiye ababuranyi kubera imyanzuro ishimishije batugejejeho kandi ndabashimira kuba ejo baradufashije ejo n'uyu munsi bakaba bitwaye neza mu byo batubwiye ndashaka gushimira Gerefiye n'abandi bantu bose bari mu rukiko kubera uburyo imirimo yagenze n'ukuntu cyane cyane uyu munsi yagenze urugero rwa mbere rw'iremezo rwose rurifuriza abantu bose batwumva ubu ngubu ibintu byiza bishoboka muri iki gihe twegereje umwaka mwiza mushya ndifuza ko uraza ugira umwaka w'amahoro n'ibyishimo murakoze muhaguruke.